Meze ute mama? Uri kubona nambaye neza? Kuko wambaye ubona neza usa nk'ibisanzwe. Nta Ujya wambara nabi ntabirinda. Ahubwo ngwino umbwire ku ifoto kuri telefone y'iwawe. Telefone se wasanze atari nze? Telefone yawe ndifotora fresh. Ugeze izi saha ukifite itarafotora? None ngundi uri kwifuza angahe? 25. 20? Cinq. Iyi ni inka se tugiye kugura? Make. Iyi nka ni umurima. Iyo telefone ni nzima. Ubuzima bwayo se bwo bubarirwa he? Batiri ni original. Telefone nta kintu kimwe utari gusanzemo. Muri telefone ndimo kumenya. Ariko ndaguha 15,000. Ayo ni make. 15 ni make? Ni make. Reka reka. Byibuze 20. 20? Nubwo se ifite RAM ya kangahe? 5. RAM ya 5? Ngo telefone ziba mu Rwanda utangiye kumpapira. Ifite RAM nyinshi ni 2. Ni ibintu tuzi bizwi. Utangiye kumpapira. Zarahageze. Ifite version, ndimo ndabona version yayo ni 5. Ifite na 58. Rero amafaranga ubwenda ikwiyeme. Ariko ndasanga batiri ikora isegonda rimwe naza kuri 50 bigahita biba. Batiri ikora iminsi 3. Nimba unabizi neza ndi umuntu wa mbere. Reka nze nguhereze amafaranga. Yampereza. Ariko si mu 20 twumvikanye. Ni 20. Ku 20,000 ngiye kuguha 18,000. Nahise kuguha 18,000, 2000 ni byo kubanza nkayisuzuma nkareba uzagaruka kuyafatira. Kandi twumvikanye ndaguteza ingaru ninsanga atari bizima ngiye kugenda nyicaginge. Dore amafaranga 20,000 aruzuye. 18,000. 2,000 urazabifatira. Mu gitondo nyine uraza kubifata. Kandi ndaguteza ingaru ninsanga atari bizima. Ndazinduka bwo kare kare. Kamanze ndebe. Menya n'ibyo. Muhammad salamu. Niko? Imani. Dore ya fone yanjye muri iminsi nayiteje. Ejo nayiteje igitipe kandi urabizi ntabwo nabona nta telefone. Kandi amafaranga ntabwo nayafite wongeye kuyagura telefone. Urabizi ni dore ko agufata agacupa. None rero bwira umuti twakora kugira ngo nsubize telefone. Uzi? Uwo mutonda ufite nkubwire. Mbwira ahubwo. Nanjye ubwo muri amafaranga ni 2 urama sibyo? Ni kwita ngurira rikeri ya 5. Nubizi? Ni vuba. Ngewe ngiye kugenda nigize umuntu twararanye wanyibye telefone. Si ubyumva? Ndi kubyumva. Nanjye ndigira seriye ku buryo iyo telefone turavayo tuyimukuyeho. Usika ari umuti. Kandi kubona nawe uri kwita iyi minsi. Ngenda yimukuraho ngenda igira seriye nyimukureho. Ntabwo fata. Weho ubwo umenye ko uwo muti turawukora. Wese wewe ufite umwanya ryari ngo tujye? Nonaha. Nonaha. Ubwo nawe witegure ko nanagutera n'inshi n'amataye nyine. Icyo mfa ni telefone. Tugende. Tunyure hano. Baby, telefone yanjye ndayikeneye. Umugabo we ko atari kumubona n'agatelefone. Reba na telefone yanjye dore ngiyi. Yaje gufata bya 2. Oya mu mando mume telefone manze ndebe niba ari iyanjye. Telefone? Uyu mukobwa twari twararanye niwe wanyibiye telefone. Telefone yanjye yakugezeho ute viye? Ntabwo bindebye z'amatelefone y'iwanyu. Ese ubwo ngenda watangiye? Kufate rero nyine biranga. Umva, ngewe nkeneye amafaranga yawe, nkeneye na telefone yawe. Kurana nawe ngewe narakwishyuye, nta kindi twari turi kuganira, sibyo? Hari ibindi umbaza? Ngewe nkeneye telefone yanjye, reka Telefone? kwikoresha mu Telefone mutwe. Nayo mfite nyine, barayiriye. Nde wayiriye? Si uwo None bayiriye. nturi kubibona, amafaranga yarashize. Amafaranga yarashize. Yarashize. Yewe, murasubizanya mumpereze telefone yanjye n'uyu mugabo. Umva, mbabwira mujye mureka kurwana, se mugenda byo kurwana uretse Ah, ah. nyine mbere. Ariko Nyine wumva dusoze uri ibintu kugira muri umpereze make. telefone yanjye, nta hantu tugiye. Oya, reka nyine Mpereza dusoze telefone yanjye reka ngende, musigarane n'umusambo Ngaho wawe. mureke basi, tureke kwiteza abantu. Hano hari abaturanyi, hari ibiki, reka tureke Abaturanyi kwiteza si abantu, ya telefone dukore yanjye njya kuyiguruza nyine. uko Ngaho nabura. murekure tuba tuvugane ibintu twitonze, sibyo? Reka tuvugane ibintu twitonze. Telefone yawe, amafaranga narayaguhaye ni umunsi w'ejo, ntabwo wari wayamara. Subiza amafaranga yanjye. Amafaranga yose naraye nyanywereye. Nibyo, biraza kugenda gute ngewe? Njyewe murama telefone yanjye, usigarane umujura wawe, ibyo Ubwo rero muravugana nzahembwa kuri ntabyo. 20, muhe telefone, amafaranga nzagwa kuri Mbese 20. njye ndi ikigoryi? Nimba waramuriye telefone nyina, naguma inde waje kuyinzura. Ukuntu ibintu tugiye kubirangiza rero, subiza amafaranga yanjye, mbasubize telefone yanjye, mujyanye mujyane ibyanyu. Amafaranga naraye nyanywereye yashize. Njyewe nzi ko munaziranye, mumpe telefone, ibindi muzabiganira uko muzishyura, ntabwo mbizi. Noneho kanze mbabwire ibintu bizima. Kuri izo tariki 18, kuri uyu munsi turi tariki 15, bivuze ngo ngiye kuyibasubiza, muzanzanira amafaranga yanjye kuri izo 18. Nibidashoboka njye tuzaserebura. Njye si Umusanzu tuzaserebura, hari uzayabona. ideni nkurimo, uzavugana n'uwo mukobwa. Sibyo? Ariko njyewe ibyo ntabwo birimo kumvikana neza. Ntabwo biri kumvikana se gute? Uzavugana n'uwo mukobwa aho mwameze nk'igicucu. Muhammad, ngiye kunywa noneho. Sha, Iri joro ha sha, ndisengera. Nimuzanahura uzamubwire nta kintu tuzavugana turi kumwe. Ahubwo Nagenda. mpamvu bibiri ngure n'agacupa kamwe. Umva, ahubwo twigire kunywa nuko bimeze byarangiye. Uramuke. Twamuteye umutwe wariye.